umva stop mbabarira umva nta mwanya ufite gutana wawe ntabwo natumurenga aha ngaha urumva ninde ukwinjije hari ubundi uratekereza ugira ubwenge uzi icyo ndicyo njye aha ngaha njyewe ndashaka kukubaza ninde ukwinjije umva ntabwo numurenga reka uragira ngo banyirukane ngewe mva imbere hano bamaye itegeko ko umuntu agomba kwinjira aha ngaha ari mabuje umwana wamuzamuye niba ushaka akazi kawe waretse nkajya mbabarira basi tuvugane na mushiki wanjye nyine reka tuvugane hanze aza kwihira uburenganzira n'uzi uragira ngo banyirukane winteshe igihe mbabarira ukabyara we ako muzamura ako ashyira genda ushaka icyo urambaza iki ako ubundi ngewe ko nitwa Zamu ubundi wowe witwa nde urashaka iki ngaha urashaka iki se kwanza javo ndinjira aha ngaho witwa hano nguhe iki se nguhe iki mereza ikarita kari kunyanduzara ikarita y'iki se kwinjira aha ngaha ni ikarita wowe icyo ndi cyangwa ako ubundi uratekereza cyane kwanza witwa nde urashaka iki hano urashinzwa ni je nitwa Kevin ndi musaza nyokobuje umenye n'icyo ndicyo niwumva n'izina ryanjye ujye hinda umushyitsi rero niweho numvishe uzaha ngaho utazi kode ikwinjiza hano niyo mpamvu wapfuye kuza winjira gusa ako se waretse mbabarira waretse kuntesha umwanya mugabo nakunga umugabo wa Kazamu reka njye kumukurebera rero umva sigara aho ngaho uretse ariko itore mbanze ngende ndebe nimba nta yindi gahunda afite naguze ko hano hakora randevu uretse ndaje nkubwira mva mu maso cyacaka segira Zamu umushenze gusa Mabuja nirebaga hano nyine ndebe ku ruhara rwayaze ariko hari hanze hari umukiriya indese bayikese none mabuja uwaje umukire neza umukire umva genda umurangaza ndaje nze musoro uyu nguyu ngaza bazamuwe ako ko mumono bawisharirije wowe nyine arimo aroga nyine ngaraje urumva reka ninjine nyine nge nawe witonze muri saro mutegereje nyine bawitonze mubwire nta hantu wandangira se bagurisha ibikoresho byiza nk'amakaro urumva ngiye ndashaka kurangiza ino nzu yawe hanyuma si by'ubuzamu no kubakisha bihuriye he nese ubu ngubu ntaba ari muri Amerika cyangwa ushaka guhindura akazu kajya kuba umuzamu ku ishansi ibyo byaba ari iterambere none se akazi k'ubuzamu n'amakaro urumva bihurira cyangwa mbona gutyo ukajya ndoroshye ngewe sha bazagusobanurira ahantu hose buriya na mabuje kugira ngo mwemerere kuza hano uzi ukabanje kwandika urupapuro rubisaba urabisubiramo se jewe ndi danje jewe mabuje hari wabisubiramo nyokobuje nako je nzakuzanira fotokopi se yibaruwe isaba akazi yaje kunyaka ngewe byanze kumubera umuzamu imbwa z'abazamu rwose ziriye mbere yego boss ariko ubutaha ya gahunda uzayibuke ureba uriya ni umubosi wanjye aba yasize aho ngaye 500 wewe ururama igihumbi yikize ariko none ugira ngo ngiye mbacungiye umutekano hano ndabona byabaye nk'ikinamico ryatire ndakubaza muri gukina ibicyanga ngiye mucungiye umutekano hano kubusa cyangwa ntago bize urasiga igihe nyokobuje arakwishyura n'umushyitsi uje kwishyure none se urubona ngiye n'ibyuma natwe tuba dufite imishinga ikomeye hari ukuntu amabanki buriya Zamu karame mabuja karame nakubwiye iki wanjije mabuja gusa nta musobanuro ahubwo nuko adashaka kumva umubwiye ngo ukiza mabuja rwose nta kintu namubwiye njye ndimo mwisabira ijana ryonyine ryo kwigurira biswi zaba mubwiye bya bigambo byawe
oya ko cyabaye. Genda ufate envelope ugende ujye guhaha. Kandi ugende witwararitse ntugiye kuzana nyine ibyo kumuzimanira. ndabyumva mabuja. Kandi ntugaruke ntakubwiye. Ubanze umbipe nkubwire ko yatashye. Genda. Sawa urakoze mabuja. Anko ni karibu. Wowe kutagiye ku ishuri? Njyewe ndaza kuvugana na mama wawe. Ntabwo nagiye ku ishuri. Ahubwo nuko nagiye nuko hashya. Sawa reka ngende ubwo ndaza kumuhamagara tuvugane. Yego anko. Anko, nsubiriza amakwini. Ndamusuza nta kibazo. Ko ajya kuruhuka. Ariko mabuja uriya ni umupolisi? Ariko za ibintu ntiwabyangije? Oya ntabwo nabyangije, ahubwo mabuja hari umuntu umpamagaye ambaza nimero zawe mpita nzimo. Ngo Hello? Mike sha wazaritse nkazaguha gahunda ejo uko ndwaye. Sawa rero. Kanohereze Zamu zabifate. Sawa. Okay. Wese uri kwisetsa iki? Mabusha. Urize ukuntu bibabaye uba mwiza. Akundi reka nkwereke. Waretse nkakubyinira hanyuma tukwikiye ngo agasi umujinya ufite. Nase shangwe n'umbyinira. Enze mwereke ukuntu ngiye nguceka. Ngo noneho shyama karirimbo noneho naki. Kirema shatu ceka. Ubundi noneho reba ukuntu uzi ko no mu mahanga buriya bajya bampamagara ariko nkajya kubabyinira. Yewe ngende mesho hajya ntago warumva za album zanjye nashyize hanze. Ibase shyama ko kazi kibundi mwe. Imana igukanye mwana igukana isahane cyari icyo cyizere cyuko izuba riza ikirere kigahinduka itabaza akabikana agatinze kazaza namenye ya ruguru yarahiye kuzarapfa kugeza ku rupfu adacimwa vumo yaru mwana muto ariko akora ibikoryo agafata amafoto atandukanye mu mico no mu bitekerezo no mu bade football music ari bravo gusa nta muganuzi wabo muri quartier bamwitaga mayibo akabaza ati ndashaka kumva rap yanjye nawe inegura bari n'uruzazi nawe nanamushaka kumva message Akoza ugire isoni nk'uwo manje agasanga turi muri iyi ngiyi uri kuma twabwiye iki Sigaho mabuja ndamwubaha aramutse aje none yatwica. Ni isoni
Bagenda tuzanira ibintu ku muhanda Mike yahasize. Ni ku muhanda? Umva reka nze nguruke kibuno ntamba. Yaje. Gahore umukuye heza ndamuhekeranye n'ibikapu. Barakwirukanye bagenda gute? Rwose bamwirukanye nanjye nari mpibere nari mpagaze. Akundi we ntago wasaze. We ugeze urenga hariya murigana se cyangwa mujyana ku ishuri? Bagoye icyo ari kubera iki? Mwise mutari yagenze gake urarenga. Ariko ari ubu utatize kanumva yanarabiranye se mukabyara ngo none se bakubonye babona ko utagomba nose kuki batagufashije kujya kwa muganga? Nzanira kamba mbiri cyangwa buretse musa n'uwegama aho ngaho nzi kabyaramo korera aba bantu nabo bari kwigisha gusa ntibarebe n'imibereho y'abana babagana, bumva ko biba byagarukiye mu rugo gusa aribo babiriranwa igihe kinini. Anisari byatangiye gute? Yego nta muriro ufite ariko ndumva wacitse intege pe. Cyangwa bigenze gute ngo muhuye gute? Seko mbona ufite isoni. Ufite amasoni avuye kuki? Bitegura umujyane kwa muganga reka nze mpamagare ku ishuri. Ubundi ku ishuri ntago babafasha kujya kwa muganga iyo mufite ikibazo. Ntago bizi si ubabwira bakagufasha ukagera no kwa muganga wenda bakampamagara. Hello? Oui, hello. Mwaramutse prefe. Nsamuje. Mumeze mute? Tumeze neza. Mumeze neza. None se mfite ikibazo ko uno mwana agarutse arwaye ubundi kubera icyo umwana aza ku ishuri afite ikibazo ntimumufashe kujya kwa muganga mugahita mumwohereza mu rugo. Mubwirwa n'iki ko muri busangeyo abo kumufasha? Ntago mwamufasha mukaza kumpamagara nyuma. Uravuga Alice se? Alice se aheruka hano? Alice ntago aheruka ku ishuri. Ubundi se yahagera gute nyine ajya kuhagera mukamwirukana ngo yakerewe mwamubona gute? Okay, birashoboka ko yaba yagusobanuriye ikibazo nabi ariko ntago aheruka hano. Sobanuriye ikibazo nabi? Mana yanjye reka ndaza yansobanura ikibazo nabi gute ko nzi ko umwana wanjye ajya ku ishuri buri munsi. Niko ari. Ntacyo mutwihanganire icyo kibazo ndaza kuza kugikurikirana akize gukemuka. Sawa tuzabivuganaho reka nze nshaka uko mujyana kwa muganga ariko ibintu byanyu niba mwumva byarabananiye kumenya ibibazo by'abana kubungabunga abana ireme ry'uburezi n'ibintu bijyana n'ibintu ibyo ari byo byose mwatubwira tukabashakira ibindi bigwaho kugira ngo bijye bizana ibibazo nk'ibingi. Hoya turagikemura muhumure. Sawa. Umva Zamu. Itegura ujyana umwana kwa muganga urumva?
ngiye kujya muri masherwa hari ibintu ndimo nirukanka uranyumva umufashe mu buryo bwose bushoboka hanyuma ndaza gukurikirana ibibazo bye nabo bavuga ngo ntago yiga sawa mama nawe twese udaha amafaranga yo kujya muri filime ntabwo ndi bujye ku murongo wa mituweli harya mituweli ngo barakererwa batinda ku murongo okay ntacyo sawa harya naguhaye amafaranga angahe nari naguhaye angahe mu kanya 20 okay genda umukurikirane ibyo byose ntabwo ari bujye hejuru yayo mukenera turavugana nimugoroba mvuye muri majerwa ndabona n'amasaha yagiye hari ikindi kibazo gihari mama airtime zanjye zashize kandi nta mega ufite uze gufatamo 5 bimumpere sibyo agura amamega yego mabuja ndabikora ibindi bibazo biri buboneke turabivuganaho nimugoroba nta kibazo kiri buvuge mwana wawe wihangane itegure vuba ukabyara umujyane ataza kugira ibibazo birenze kuko byari mabuja sawa mama akazi keza yego mama wihangane kabisa umuntu tutagera umwe wayibagiwe ahubwo se kumbona n'ahantu tugezana na hazi hana yanjye n'imiriza hano nifite izindi gahunda tugende imbere ndamuvugisha aza gufata muri bande mushaka kunyinjirana gutyo biramupanga Alisa yimo Alisa ubundi mwe muri bande ubundi mu mushaka abanyamagambo yagise ko tumushaka amumboza kwiryamira ubundi se ko ndeba musa bite mbare kubwo ryo wanjye yagise ko tumushaka umenya nkusi muranzi ndambwira yagise ko tumushaka ndakwibutse ndamubona uri kumwe na mabuja ngamubwiye se umbwire mabuja se mbwiye ko tumushaka none mwambaye neza mugiye agabanyije amagambo ukabwira yagise ko tumushaka okay reka nze mubwire mubwire nyine mwambaye neza bashaka iki tubwira yagise ko tumushaka nicyo twagusa none byose akaba tuganiza kuganira bisanzwe umuhungu wawe ni bwoko ki
tugiye mu kirori byari mu rugo na mama uze kubyitaho ntabwo nzijya turi bugarukire. Niko mabuja byiteho ndabikora. Mabuja wiyiteho. Kahari. Ni urindire nanze kuba cyarabyaka. yajyanye Ni yaje kare. Mabuja reka ndebe ko yasinziriye. Yaryamye nko masaha nagutegereje. Sibyo reka. None surara he? Ugiye gusubira he? dorere se ko yaryamye ariko ubundi uri muzima aha niho urara Mabuja nanjye nari nsinziriye. wasinziriye se ko wanagonnye uzi ko uryama ugasinzira ugakanguka wiyibagiwe Mabuja njyewe nitwa Zamu. Zamu ariko ubundi ubwo bakwambuye wababara hari umuzamu usinzira
ababyeyi bamureze. none se murashaka ese waretse ngo gutwaza ibage Naguhonda. Umuzi baguri papa Lisa. ariko rero burangiye nanabaho Ugeze ngo ikiza. nyine Mve nyuma. Subirayo vuba. ushaka babarira basi Ako ubundi ubwo nturi idegede ninde wakubwiye ko nshasebe? Ngaho ndakubabariye genda wite ku mwana. Genda wite ku mwana ndagaruka. ese mabuja undi mabuja moto yarayaje ko namutegeje nkamubura Araryamye. Uriya sura muyoboye yarwaye ukuntu aba ameze. okay sawa Siko acamo nta mutima mubi neza cyane ndakubona nanjye nuko se ko n'amasaha ubundi aho ageze abandi baba bakarenze wowe biti hafi manjye narakijije yego ntabwo nikora n'intuza urabona amarinete mashyashya efo umva njye nyine muri ino minsi nyine subizi se amakuru y'umugore wanjye sha umva bari ababibi rero sinjya mbona n'umwanya wo kuvugana nabo kubera urabizi ababibi nk'abariya kakiryo kawe oya si ukwibya mu bantu nk'abariya nta gahunda baba bakagira bajya kwiteza bariya abana urabona ntibakumenyera ushatse kuvuga noneho ko ntereta oya si byo mvuze gusa nyine nawe urirebera ubu si ubwo wowe iyo buri kuganira biba bivuze biti shani sawa nyine nuko sibye nyine ko bagenda mbimukira gake gake ariko tuba tumeranye neza nta bibazo ibaze wowe se umugabo wawe bi shange rero umva njye sinzi muri ino minsi mbona ntazi nshaka kwiyigira nkabireka ibintu by'abantu zikabivamo reka ariko nta n'ibintu biba bihari wowe se bariya bo sinzi ko muzanashobokana buriya bariya tuzashobokana umwaka nzagenda ngenda mwigisha gake gake ntunzi se Scovia ndagufasha umva ndakuniga ngwino hano ngwino nikoze disi mukofashe niba ngo ngwiki urambaza iki buriya muri kuvuga nawe uramuzi ninde umushuti wanjye umushuti wawe umukobwa bw'iki gihe mwigize gute ni inyiyange ahubwo si wowe mupfaniki faniki naguswe ari boyfriend wanjye anisuye kagira gusa ariko ko ari boyfriend wawe ntabwo byemewe ko yakugishwa n'indero ahari naguhaze rero reka nkubwire sibyo ntabwo bigushinzwe kuba navugana n'uwo ari we wese sibyo uwo navugana wese ibyo ntibikureba ikibazo ufite kuba tuvuganye se ni iki hari uwo ntwaye ni ubwa mbere mbabonanye hari uwo ntwaye oya mbwira ni ubwa mbere mbabonanye ndeba kora sorry ntukamenye urumva umva njye ntukamenyereza utwo tuza twawe umva n'undi munsi ubyumve ase wamuretse nkakwereka sorry jya wimenyereza utwo twana ngende tukadusumenye ku nkuruje bigenze bite se umva noneho uyu munsi amakuru mfite do ni special mwamurete w'amajyarinda ndahira yamaye none se ugira ngo wampira indazi rimwe nkaryemera reka nsangiza se ubwo urazi za mboga mwaryaga nanjye uyu munsi iri joro naziriyeho nanjye nariyeho imboga bwoko ki ubwo uraje umbaze ngo ni za busugeri ngo n'ibiki n'ibiki ubwo se ubwo urumva izo mboga atari neza ni bwoko ki wariye ishimishije none namuriyeho n'agakingirizo ngo iki kugira ngo nkwemeze nyine ko nabaye umusaza nta n'agakingirizo ijoro ryose bwarenze buke wowe narisi none wowe narisi cyane rwose umva twumve wowe narisi babarira winyicisha uhari kure abatarundi reka ngusobanurire rwose sobanurira neza wajya ujyana n'impuhwe koko sobanurira mbabarira rwose kino kiboro basi ukijugunye sibyo ubundi nkubwire harya ubundi wibuka ko ahangaha ari iwanjye
utangiye kunyihinduka se ushaka no kunkubira noneho kugira ngo nakwemeze narishe urumva ngaho ngira utera amavugunyo mite nko noneho gakwanza mite nko nakubona hanze y'igipangu no kuri wawe ntabwo nahagukubita umva ndakwica ngiye Mane yanzira ibintu wari uri mureba mbafashe musomana we na Scovia simbafashe umva mubwira si ibyo bintu simbishaka uranyumva neza no nta kintu nakoze Scovia nta kindi kintu nshaka kumva we na Scovia si ubwa mbere mbabona mwe muri kuganira ubundi mu bisanzwe ndende kubaza n'amakuru yawe amakuru yanjye usanzwe ubaza kuri Scovia Scovia nese ni umukobwa aba muri dortoir usumva nawe kumubaza aba muri dortoir aba muri please please reka mubwira isi byo ibintu byo kunshi inyuma nzongera kukubona urabizi ntabwo naguca inyuma bebe ndabafashe si mwasomanaga hano mwe muhagaze mukora iki ugeze umbona mwe muri gukora iki nyine turi kuganira bisanzwe ese ubundi ko mbona uri kundusha umujinya oya nta kintu nshaka kukumvaho kuki ndatuma mvuga ariko waretse nkavuga oya sinzi please sibyo Nakoze nijoro wakoze ibiki nyine nabisha ni ukuri mu mbabare ntabwo ziba dore ko kireba unsebutse gukoresha agakingirizo akoze reka nkubaze nk'ubusaza ntinda wabigenza ute ibintu byoroshye twese tugakura nawe noneho nyoko yanyica ziba niko nawe bizasira kuje kuvuga icyo kijambo mabuja basi mukumbabare cyasubiza muri buriya buto nta muntu utagira ukuntu biriya bintu ariko urabyibuka cyagiye badacanisha ntukamubwire biriya mana buriya iyo mbyibutse mpora nseka abantu bakamba siri guseka wicaye hamwe nicaye hamwe nkabitekereza hari igihe niyo nicaye nkabitekereza nanjye nkumva nakwiseka kurusha burya bwo n'uwareba mu bitekerezo by'umuntu ibyo umuntu aba agitekereza ngo ukurikize ngo ubonemo ababuto banukiza ubwana aba ari hatari kabisa ariko cyakora byari byiza bikoze cyane meze bite se aya rwose ubona muri kuganira nawe ibintu ra sobo ni amahoro ra oya ni amahoro gusa oya ibintu ntibisanzwe
siko ngo bimeze bite biriya ni ibiki mboye twumvikana ibiki se twumvikana ibiki ibi ni ibintu byo kumvikana ngewe nawe ndivuge cyane muhamagara itaza hano byembi cishe make y'ibiki se ngiye nsangira nawe se nese washaka ibyo by'umwana n'ibyo byiza nibyo wumva byagushimisha se gushimishije kurya umwana wanjye nibyo bigushimishije oya nyine numva ndi rukundo none ushaka iki ngiye kuguhereza umwana mu butangira nanjye ndekere isi bikumva ubwo ibyo bintu bikaba byari ko numva biri gutinda kereka umunzaniye aka kanya yesu ugakanya hano wowe bamuzanira gakunze twebwe turapanga gahunda neza tubirangiza gahunda y'ibiki se wakagombye guhita umuzana imbere yanjye cisha make ya nyine twumvikane neza mbese nibo nigeze kugutuma nigeze umva nyine gahunda ukuntu ngewe nyipanze nimba utabishaka jewe ndaguhaye byumva niba ari byo rero wajana ntarare hanyuma ubwo rero turaza kuza guhura nimugoroba ngiye kumuganiriza kuza guhura nimugoroba iwawe kazi nabwire gute ariko kubona utinda ahindura byumva ndahita ndabura nuramuka utinze na gato urabizi wowe ushaka kwihutisha ibintu gute uguma kugira ngo abore utaza kumva ikibazo ndahesheje ariko n'ibyanga ariko nawe ujyana make y'ibintu ibyanga ndahita nturika mvuga ndahita nturika mvuga nta kibazo ndabizi rero n'ubu tuyipanze nizere ko tubirangije neza ntabyo kuza kwisubira wihanganiye nta kibazo wagiye mu kazi nawe byisi byagutwaye utwara umugore byagenze nawe banyaze byose byari ibipangu kubera kugira ngo ushaka rero namwe murebe n'ubundi bagiye ku kazi turaza kundaza kujyanayo none se basi heruka kuganira na Lisa nkabwira ibibazo yaba afite ibibazo Alisa afite ibihe bibazo ndabivuga witsa n'imitima byagenze gute biragaragara ko utajya uganira n'uriya mwana wawe erega burya abana bakenera impanuro z'ababyeyi kandi bisaba kubazaho ushobora kutabibona kubera ko mama buriya ngo imbuga nkoranyambaga nizo za abana bo muri iki gihe bari gukuraho uburere ariko iyo urebye ubona atari byo iyo umwana ataganira n'umubyeyi we ngo amuhe impanuro kuri abana bagenda ego ku mana yanjye impanuro se ko urumva ibyo ngibyo nabivamo kuko niko uba wisigeze reka mbabaza reka njye nkubaza aho wisigeze urabizi ko tugomba kugendana n'isi tukagendera ku majyambere tugashaka imibereho Alisa nshaka kumwubakira ejo he hazaza nzajya muri ibyo bintu ngo byo kwicara gutanga impanuro no gushaka ba nyirasenge se nubwo wenda ubwira ibindi ukagira ngo gushaka kugonganisha na Alisa cyangwa se nanga umwana wawe ari nawe wanjye utugonganisha se wabishobora ntabwo wabishobora ikintu kibi nifuza ko cyakora ntabwo wangonganisha n'umwana wangonganisha n'umwana guteze umwana wanjye aranyumvira umwana wanjye arubaha umwana wanjye nta muntu asuzugura ahubwo se wari ubizi ko iyo ugiye mu kazi hari ibigabo byinjira wowe biza gusambanya uriya mwana ngo umva gezaho genda bikubwira nk'uwabyiboneye gezaho ubundi ubwo ntabwo unyangira umwana si ubundi mupfike mushiki wanjye ushobora kuzicara ukarira niba ari ibyo bintu wampamagariye wumva mubwire isano dufitanye ntabwo ariyo igomba kugutera kumenyera reka nanigendera sigara n'amafaranga yawe ntuzongeye kuntesha umutwe
Mabuja nari nkuzaniye amazi ndabona utameze neza. Ndumva nataye umutwe pe. Utaye umutwe? Utaye ese basi njye kugushakira. Iki kigori. Ariko rero Mabuja urabizi byaraye bibaye nijoro. Ziba sinzongera kumva na rimwe utungukije ijambo ngo twaryamanye. Urumva? Cyambwire mama twirukanye. Oya Mabuja gose do reba hano dore nguru gose numva byamvuyemo do uzawumbambeho singuri ndawubambye rwose umusaraba uzawunkiriho numva nabivuze. Rero sasa nizere ko ukibuka iyo muganga yakwibase sibyo asiriya ndiro urakeka iri burye koko nta kibazo ngiye gahunda zose nazirangiye none ubwo biramutse byanze ntabwo byakanga bwo nawe urabizi ko na biramutse byanze gahunda ndayirangiza neza ndayikina hariya ndamuhereza ariko nawe ntabyo kuzongera kugaruka kwa Alice birangiye burundu ikibazo ariko biramutse byanze inshuti yanjye nagushwanyije nakubwiye ko nta kibazo cyane bro naguturikana biramutse byanze no nta kibazo cyane wabo oya yewe twabipanze wa munteretse neza yabyemeye uranzanira umwana mpita mubona nta kibazo we ntugire ikibazo ariko nanjye twumvikane yuko utazongera kugaruka kwa Alice. Okay ikibazo nibicamo irengere ko bitazongera bwo ko tujye kuba inshuti oya bizacamo ndizera ko bizacamo ariko ndamutse mubuze ariko nawe nyine ndabona njyewe nazipanze neza zose ziri ku murongo sibyo icyo nshaka nuko twumvikana yuko ari buguhereye Aliya nawe ukamuhereye Alice sawa. Okay turi inshuti neza ntabyo kongera kuba twatemana rwose musera ku nta kibazo gusa nyine biramutse byanze urabyumva icyo nagukorera nagaruka turabisezeranye aramuka yanze situbiteze sawa nta kibazo ariko nibiramutse kabinanze nakubwiye ko nzagushwanyukira. oya we ntugire ikibazo ariko basi nubizi se madamu yagiye muri diro ko musoza neza se ntugire basi gusa okay so ntari Zamu Nire Mabuja Zabi ni byiza Alice bite chérie umeze ute mwana wa orohewe numva umeze ute Niriwe mbora mu gatuza n'ubu ngubu ntabwo meze neza. mu gatuza seza nakamba mbiri ziri hafi ahangaha nzi gushakira Mabuja zireke reka nze za ngwino mubaze ngwino nkubwira ngwino sha ngwino umva ngiye kukubaza ibintu se bite
nta kibazo nabyo. umva nkubaze njya kubaza ibintu iyo mvuye hano ngiye ku kazi Alice akajya ku ishuri ajya agaruka si we mbaza oya reka gusa yaba ajya hehe wenda nyine uretse ubu ngubu arwaye nibwo ari hano ariko ubundi nyine ajya ku ishuri ntabwo ajya agaruka ntabwo ajya agaruka none seza hari abagabo bajya baza hano abagabo bajya baza kureba Alice hano sako wiyumvira bwira ariko nyine mba ndimo ndashyira ubwenge ku gihe nkabushyira kuri connection neza noneho nkanabaza Google nyine Google ni biki mbwira wowe nta bagabo bajya baza hano hari abujya ubona oya mabija ntabwo ahubwo hari umuntu ugize kuhaza numva mwise tonto umeze uteze kevese kandi tujya twita keve niwe ni keve ariko ubundi baba bavunwa n'iki hasi nashaka ntazaryiga ubundi bavunwa n'iki ko ari njye uryishyura nibo baryishyura karamba iyo telefone yari isase undi bari wowe uyifite dore iracitse Zamu karamba ese undi ntabwo ari we yahamagaye Igogoro nyine ni amabuja muto we yararwaye ntabwo ari uyifite ntacyo reka mubaze nimba hari iyindi gahunda afite ubwo nambwira ndaza kukubwira sawa urabizi za uze n'ikindi ngiye kugushyiraho amabwiriza mashyashya hano muri uru rugo arebana n'urugo rwanjye edayeri ku gipangu ntuzongere na rimwe kwakira umuntu uwo ari we wese winjira hano uko wibonera urumva mabija ibyo rwose nzabigukora nta n'inyoni nzongera kwemera ko yinjira umva n'aba bandi bitwa ko ari abashyitsi banjye wumva ko ari abantu banjye jya ubanza umbaze ndambiwe abantu baza kumbwira amahomvu aha ngaha ndabirambiwe nta muntu ushaka uza kuntesha umutwe uranyumva nungutse n'agatekerezo ngiye kugura ka kuma urumva kamwe kareba abantu bakiri kure ari bakita ngo randari noneho njye mbabona batarahagera hanyuma iyo mihayo yawe randari se neza kazabamfasha sibyo mabja randari oya ntazagira abantu baza kuntesha umutwe hano rwose parike kongera kwinjiza abantu hano ariko urampa amafaranga yo kagura angahe seza hari tuzajya muri marato tukakabaza genda turabisubiramo sawa mabja nta kibazo Karibu. Ndizi. Harimo byinshi.
Siko waje mwana. niba utari buyishyuze nta kibazo yizanye. Oya, merci. Wakoze ku bwa serivisi wampaye, nabonye uri umwana mwiza uzi kwita ku bantu ushimishije nyine, nakwishimiye nyine, ukora akazi neza. Wakoze. Buri rero ndatashye, uriya tuzasubira ikindi gihe. Uretse kugenda gatoya ntabwo wagenda kandi kantu witwaje nta kibazo. Merci, uriya tuzongera. Muzagaruka kuri kwihanganye ntabwo byakunda. byakunda kubera sinubwo ko nameze neza utarwaye. ntabwo umeze neza mu mubiri kandi mbere nta kibazo ufite. ntabwo meze neza. none se urwaye iki? oya reka utaha basi. utawe ese wakwihanganye n'ubwo basi. ihanganye ntabwo bishoboka. kazi se niba urwaye wari urwaye basi. ntabwo byakunda. ntabwo byakunda. mama ariya bite? cyagiye twarahuye uranyirengagiza uko byari byagenze. ese burya ni uko uteye? ntabwo nari nzi ko ari gutyo. cyangwa hamagara unanyihorere koko. mbega wowe. Jasikove ikintu cyo kubwira byancanze pe. Ni byiza kandi shimishije. Jasikove nubwo ngiye kubikubwira ariko ntuzamvemo. Shari, na n'ubu koko ntabwo uramenya n'igihe cyose tumaze tubanye. Umura rwose uranze pe, ahubwo mbwira nanjye ndakubwira. Shanda twite. Ngo? Batwite? kandi n'inda ya Zamu. Mbona ntazi ukuntu kimeze, kirajabiriye. Ntuzi ko mbigenza neza neza. Nayisari, mama warabizi? Ntabwo abizi. Mama ntabwo nabimubwira yanyica noneho.
yanyirukana so najya hejuru yanyica mana we ntabwo nabimubwira Zamu warabizi uzi ko mbigenza pe uko mbwira umva rero mbwira sibyo ubw'indariya Zamu kandi Zamu nawe uramuzi wowe ikintu wumva wakora yiga kumubwira yige kwambara neza sibyo akwite kuko inda niyo umwana nuwe nese shiri Zamu nukomeza kumuterera iyo ngiyo urabona umwana azatungwa n'iki nukomeza kumwigizayo nawe azabona ko nyine nta bufasha bw'ukeneye abone ko nyine akwihakane cyangwa se ashaka ubundi buryo wowe tangira umubwire yige kwambara neza urumva azagufashe kurera uwo mwana sibyo ibyo reka nyine ngerageze mbagerageza kuko nawe ndakuzi pe Zamu rwose umva mana akosha no guhatiriza singikunda habe na gato mana mbashari ni ukuri pe ndabyumva gusa nyine gerageza kuko nta yandi mahirwe ufite pe kuko nyine mana ni ibibazo nyine gerageza aho ngaho basi shaka ngerageze nakongera nabyica ahubwo se wowe bimeze biti rero byanjye byo biranasekeje urumva ni umuhungu n'umutipe urumva ariko nyine pe nta kintu atwaye ariko nyine mba mbona nazi rwose njye mba numva bitandimo ameze gute se afite kaje mva nyine ni umuhungu ugaragara nyine uraho ariko nyine afite ifaranga ariko nyine urumva sinzi umva ikigori va mu bwana shanye bafite kaje ufatirane ubwo uraho wizazamishije uragufatirana umva wowe n'amafaranga rwarahize wa sinzi nzagerageza ndebe umva fatirana maze ukuri mva biragoye nanjye ubwo byumva nyine nanjye nuko mbyihinga bimeze bite se cyane Bosco shaka ivi bimeze neza amakuru y'iminsi aho sha biraha ariko taratari twaraburanye muri iyi minsi ugiye mu duke yora wa mugabo nta kintu umbwira ndi ku kibazo cya mwishywa wanjye Alice arampangayikishije Alice se Alice muramugirana utubazo kandi ntabwo ushaka kubyumva Alice ndamukunda mufata nk'umukobwa wanjye bwa mwishywa wanjye urabizi ko dada mama wari mushiki wanjye ariko Alice afite ingeso ntazi iyo yakomoye kandi ikigaragara na nyina nawe ntabwo abyitaho bigaragara ko ashobora kuba akabereka mugira inama Alice n'umwana we n'amaraso yawe ujye wihangana mwegera umugira inama wenda azacururuka agaruke mu nzira nziza ahubwo se mukosa afite n'inka yawe wumva utakwihanganira cyangwa ugiye kumutesha umutwe akagusasa ariko bariya amakosa ntabwo nyabara akora Alice cyane kuko na mama we nka 98% niwe ufite uruhare byashoboka ko umubyeyi afitemo uruhare ku nawe n'umuvandimwe n'amaraso ya Alice ko wamugarura byoroshye niba ubona ko nyine atamwitayeho cyane cyangwa afite ibindi bibereyemo niyo mpamvu ngwana nabyo kugeza ubwo ngenda nkashwana na nyina ariko njye sincika intege bitewe n'uko hari icyo nshaka ndashaka gusa n'ugarura uriya mwana mu cyobo ari kugenda aganamo kandi na nyina ndahamya ko mu gihe kiri imbere ashobora kuzahumuka akareba uyu ugomba kubikora ukamugarura Alice n'umwana mutoya cyane gerageza urebe ko namugarura mu buzima bwiza akabona umuco mubi ese Bosco Alice nimujya muganira tuganira gake gashoboka ariko ngewe ntabwo iyo mico ajya yinyeruka aranyihishahisha urebye buriya se basi nta n'ikintu ujya ubonamo oya pe nyine mba mbibona gutyo nkabona niba abana bashyushye b'iki gihe ariko nta kintu njya mbona kirenze nta kintu yakorera mu maso yanjye aranyitsimbatsimba bakimfasha rero afasha rwa misi Alice afite ikintu cy'agakungu n'abasore afite ikintu cy'agakungu n'ubukobwa mbona nabwo bufite imico itari myiza igikundi cy'abakobwa cy'igurupe kamemu nta hantu yakura indi mico n'umwana mu rugo umwe ari kwicwa n'ikigurupe ni gurupe umubona ahari yagiye mu birori n'abakobwa bagenzi be umpamagara umubona ahari yasohokanye n'abasore umpamagara sekeve ntabwo uzaneranya na Alice ariko tukagarura ubuzima bwe tumureke apfa agende se oya nanone reka tugerageze nzagufasha pe sawa Bosco icyo nashaka kukubwira nawe asante sana ndabona ndazi ko nubikomereza nawe twigende
mbaze yakubona hanyuma uhagarara ahantu heza ndarekera rekera amahoro se rero urasa neza amafaranga sibabuja nawe uzi n'uburyo mundi ibiraha ntabwo ubizi nyine hamwe nagiye nyagura ibiraha none nacyo kizamuke hitiriya ngurira bya bidufu cyari kinjengereje ngo nzakigurire ngo ngiye ngo mfite akazi keza n'ibiki nyine ubwo wafashe amafaranga yose yibiraha oya ngira save ubu nshigajeyo nzabigura kino cyumweru kiri imbere yego Zamu rero buri ibintu byahindutse uko wikangaje none se mugiye kunyirukana ntabwo ari ibyo urabona ko utwitiye umwana subizi rero kugira ngo nyine umwana wanjye nyine umwana ujye kwambara neza ukuremo ibikoti wambaye ibipantaro ibikweto ntazi ubwoko bwabyo sibyo uhindure nyine style nyine ujye wambara neza nk'abantu bose ngaho mfasha senya ariko ujye wambara neza nyine ntukansabye ariko Mamisha, ukwambara neza ushaka none ndaje ngiye no upfa guhera muri gitondo ngiye kujya nkora umubiri siporo nyinshi nzanye agatuza none reba itandukaniro ryanjye na fada sare twirirwa aha ngaha tuzaza ko kwiteretse tubona neza itandukaniro ryanjye na rero gutya uzabishobora wezi ko mwizi uzajya wibagirwa ngo niba washyizeho no mukoti ibikweto ntazi uko bimeze niyo bidahinduka komeza ibyawe Murakoze Zamu we urajya hehe uraca hehe ko mbona ibintu biturushye uyu mwana w'abandi bose arakwica